Baye kaze mwese mukomeje kwikena ibigano bya BTN TV tariki 12 mutaramwa 2020 ku isaha ya 12 n'umwanya tujye kubageza ha makuru mu Kinyarwanda harimo nagezweho muri aya masaha n'amakuru mugiye kugezweho nangiye karera kayihura ndi kumwe na Irene Ismail kubanga bw'ibyuma. Dutangira n'amakuru yacu reka tuhere mu karere ka Rwamagana aho mudugudu w'umurinzi mu kagari ka Bwana murenge wa Munyiginya umugabo yatwikiye umugore we mu nzu nawe yaritwika abaturage batabaye gusa ibikaye byaje kurangira umugabo watorashira mu mwuka aje yicwa namuramu w'umugore yamutemaguye yayimo yihorera Yusufu ubona bagenda akaba yahageze adutegura inkuru ku buryo buramboye. Mu rukerero rwo kuri uyu wa kabiri mu mudugudu w'umurinzi mu kagari ka Bwana murenge wa Munyiginya wo mu karere ka Rwamagana hamenyekanye inkuru y'umugabo watwitse umugore we akamutwikira mu nzu yarangiza nawe akaza kwitwika ariko akaza gutabarwa n'abaturage akajyanwa mu bitaro bya Rwamagana aho byaje kurangira ashizemo mwuka. Bamwe mu baturage baganiriye na BTN bavuga ko uyu mugabo n'umugore bose bari basanzwe bafitanye amakimbirane aho ngo umugabo yabwiraga umugore we kazamwica. Ni ukuvuga ngo ngiye nagiye ejo bundi ku cyumweru kuva nagera hano nibwo nagiyeyo mama nkajya mbwira ansuhuza nkabona ko mfitiye urukundo noneho namanutse nzembagize umwana ngeze hari hefu mbona agapira k'umwana we kari mu nzira bituma ninjira mu rugo kugira ngo nkamushyire mpageze rero ambwira amakuru y'umugabo we ukuntu bameranye ariko nyuma gato nasanze ngo umugabo amaze iminsi yubaka mu nzu ashaka kugira ngo atandukane n'umugore abona ko habaho saro na corridor ashaka kugira ngo ajye muri corridor nako muri saro n'icyumba kimwe umugore nawe ajye muri korodoro n'ikindi cyumba noneho ndagenda umugore arabintekerereza nuko ariko ibyo bintu nta kintu bigushushanyiriza urumva uyu mugabo muzabana bigakunda uyu mugabo ntiba yarakubwiye inwe yimbwiye ko yengo azamwica ngo yarambwiye ngo azamwica kumva umugabo akubwira ngo azakwica ugakomeza ukagira wakwigendeye hakiri kare njye umugabo ntiyambwira ko azanyica ngo nindangiza mpagume noneho harangije arambwira ati yewe atereka nkubwire ati ngiye ati nkubwije ukuri ati uru rugo ati naje nsanga umugabo wanjye akodesha ati rero ati twubakanye iyi nzu ati ndetse hariho n'uruhare rwanjye ati nkareba kugira ngo njye kwangara n'abana ati nkabona bitazoroha ndabuga ntari kumva ibintu nta hantu bihuriye n'umuntu ubwo rero ejo urumva ko ejo nibwo byo byabaye kugira ngo rero bibege navuye hanjya kugura inka umugabo yacuruzaga inka ndayengeze ku muhanda umugabo nsanga ntahari ndivugisha ntayiwe ntingiye kuburara ntibuse ndateka gute kuko imvura yari ihise noneho anturuka inyuma umugabo anturutse inyuma numva arimo aransubira mu byo narindi kuvuga yari umugabo ukunda gusetsa noneho aravuga ngo hoya ngo undi mugabo aramubwira wari uri ku ruhande ati none se ruma ati ubundi kurimo kuhihibika na turi mu biki k'abantu urimo kuza kugura ibintu bakakubura ahita amubwira ngo umva ngo mbara ngo uri standby ngo kugira ngo nkwihera ahantu uzajye uhacururiza undi nawe ntiyamenye ibyo ari byo arigendera ndamubwira nti se ruma wowe ugiye kujyayo ngo ngiye kwisubirira mu murinzi rero nahanga hatuye ariko yamaze gupfa binshushanyiriza ko yari arimo ari imigambi n'ubundi yari yacuze kuva kare kose ibi byabaye nk'inzaduka ariko byaba nk'inzaduka n'ubundi nk'abantu dutuye kuri uno mudugudu tunaturanye n'uwo muntu hari hatuye hari amakimbirane hagati n'uwo bashakanye bimaze igihe kirekire ntabwo ari cyavuba bari bakimbiranye umugabo yabwiraga umugore ko atamushaka kubera amakimbirane bafitanye noneho we akivuza ko amwirukana ngo nagende ntamushaka muri make umugore rero nawe akiyangira ndetse igihe kinini yahukanaga akamara iminsi itatu akamara ine akongera akagaruka umugore akanga kugenda nyine avuga ati ngiye sinshobora kugenda niba ushaka no gushaka abandi bagore ibi bintu twarabishakanye harimo n'imitungo yanjye navanye iwacu nuko rero ayo makimbirane nyine nibwo agejeje kuri uno munsi umugabo agambirira kumwica ubundi ibi bintu byaduteye impungenge cyane kandi twabonye ko ari ibintu bidasanzwe ku bwacu nk'abantu natwe twubatse ingo tubivanyemo isomo rikomeye cyane n'uwabaga afitanye ikibazo n'uwo bashakanye kubera ko rimwe na rimwe abantu babana ntibabura icyo bapfa ariko ntabwo twumva yuko twakimbirana kugeza ubwo umwe avutse ubuzima uwo bashakanye twumva ahubwo twe nk'abantu b'abagabo rimwe na rimwe twumva ibyemezo cyangwa ingamba twakwiha umuntu umwananiranywe mwajya mu mategeko ubutegetsi bukabatandukanya cyangwa se bukabagabanya imitungo
cyangwa se kimwe muri ibyo umugabo akemera akarebaho yigira ariko agatanga amahoro mu rugo. Ikibi nabibonyemo natangajwe no kubona aho umuntu yica undi ruriya rupfu nk'umuntu babanaga. Bigaragare ko nubwo babanaga badakundanye ariko twabajwe n'uriya rupfu yapfuye pe. Umuyobozi w'akarere ka Rwamagana mbonyumvunyira Jab yashimangiye ko intandaro y'urupfu rw'uyu mugabo n'umugore ngo ari amakimbirane bari basanzwe bafitanye ariko ko abaturage bakwiye kujya batangira amakuru kugiye kugira ngo bafatwe icyemezo gikumira ibibazo nk'ibi. Byabaye ni umugabo n'umugore bari bafitanye amakimbirane ariko bigaragara ko bari bariyunze n'imiryango yarabigerageje kujyamo. Umugabo yarasa n'uwahukaniye aho yacururizaga ariko yari yagarutse mu rugo banabanye neza nk'uko abaturanyi bari batangiye kubivuga. Nyuma rero umugabo aza kwica umugore aratwika n'inzu nawe agira ngo ahiremo ariko baza kumukuramo atarapfa ariko bigaragara yuko yarageze ahantu habi n'ubundi kubaho bitari byoroshye bikurikije uko yari yamaze gushya. Igihe bari bategereje ko ambulance iza niho umwe muri basaza w'umugore yaje n'umuhoro nawe aramutema akomeretsa na nyina w'uwo muhungu ariko ntago yahise apfa bamujyanye kwa muganga. Ageze yamaze umwanya mutoya agwa ku bitaro bya Rwamagana. Ubutumwa dutanga ni ubwo kutihererana ikibazo icyo ari cyo cyose kabone naho ubu baba babona ko ari gitoya kuko nabo babanaga byagaragaraga yuko batari bafitanye amakimbirane akomeye yo kurwana cyangwa ibindi kandi bavuga ko umugabo ari umuntu wavugaga amagambo make cyane wari utuje. So yuko twasaba abaturage kujya batanga amakuru hakiri kare aho babonye hashobora kuvuka ikibazo bakabitumenyesha kugira ngo ari inzego z'ubuyobozi bw'ibanze ari n'inzego z'umutekano tube twakihutira gutabara no gufata icyemezo hataraba ibibazo nk'ibyabaye. Nyakwigendera Rumanze Jide ngo yamaze gutwika umugore we nawe ngo aritwika ariko ngo atabarwa n'abaturage ngo ari naho witwa Semana Emmanuel Muramu yamutemaguye ngo bikarangira ajyanywe ku bitaro bya Rwamagana ariko bikaza kurangira ashizemo umwuka. Urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rutangaza ko uyu Semana Emmanuel yamaze gutabwa muri yombi aho ngo afungiye kuri sitasiyo ya RIB ya Kigabiro kandi iperereza rikaba rigikomeje. Yusuf ubona bagenda BTN mu karere ka Rwamagana. Guverineri w'intara y'Iburengerazuba Alphonse Munyantwari avuga ko yizeye impinduka mu kwesa imihigo y'uturere tubarizwa mu ntara yoboye yabaye ya nyuma mu mihigo w'umwaka 2019-2020. Ni mu bikorwa byo kugenzura imihigo y'uturere tugize intara y'Iburengerazuba, Guverineri Alphonse Munyantwari avuga ko hari impinduka mu gushyira mu bikorwa imihigo, ibintu avuga ko bizatuma uturere tuza mu myanya y'imbere ubwo hakorwaga igenzura ry'imihigo y'akarere ka Rubavu kuwa 11/11. Guverineri Munyantwari yavuze ko imihigo irimo gukorwa itanga icyizere kubera uburyo abaturage bayigiramo uruhare. Agira ati hari intambwe nziza twasanze amasoko yaramaze gutangwa, hari imihigo igirwamo uruhare n'abaturage nk'ejo heza, ubwisungane mu kwivuza buratangwa, hari ibikorwa bigaragaza ko byihuta n'ubwo hari ibindi bigomba gushyirwamo imbaraga bitanga icyizere. Ibikorwa bigomba gushyirwamo imbaraga bigizwemo uruhare n'abaturage nko kubakira abatishoboye, gukemura ikibazo cy'abaturage barara n'amatungo no kugira ubwiherero bwiza. Cyakora avuga ko hari ibindi byabangamiye n'icyorezo cya COVID-19 nk'inama z'umugoroba w'ababyeyi, kwikirana abana bato, kwigisha abantu bakuze gusoma no kwandika ndetse n'ibindi. Guverineri Munyantwari avuga ko wagendeye ku migo ibereye irabera mu karere ka Rubavu n'ahandi ngo iratanga icyizere cyo kuzabona umwanya mwiza uruta umwanya intara iheruka kubona mu igenzura ry'imihigo iheruka, aho yaje ku mwanya wa nyuma naho turere tugeze uretse turere tubiri utundi tukaza mu icumi twa nyuma. Mu karere ka Musanze ubwo uyu mujyi uri muraguka, abatuye mu nkengero zawo bafite impungenge z'uko ubutaka bweraga buri kugenda bwubakwamo imiturirwa, akaba agaragaza yuko misiri imbere ashobora kuzaboneka ikibazo cy'umusaruro muke uturutse kubura aho bahinga. Iyi nkuru ni ya Gaston Nirembere. Umujyi wa Musanze nk'umwe mu mijyi yunganira umujyi wa Kigali uragenda waguka umunsi ku wundi, ari nako usatira ibice binini by'icyaro byari bisanzwe bikorerwa mu bikorwa by'ubuhinzi mu mirenge ikikije uyu mujyi, aharimo kugenda hazamurwa amazu mu butaka bwari busanzwe buhingwa kandi burumbuka. Abatuye muri ibi bice bakaba bavuga ko nubwo umujyi urimo kugenda waguka mu myubakire ariko nanone ngo bafite impungenge ku igabanyuka ry'ubutaka buhingwa kandi burumbuka burimo kugenda bwubakwamo amazu atandukanye mu rwego rwo kwagura uyu mujyi. Aho twahingaga bahujuje amazu, ubundi hari ikibazo kuko uri kubona umujyi rwasatiriye mu giturage. Igiturage twahingagamo byararangiye, ubu kubona umusaruro ntakigende ko ntaho aho twahingaga bari kubaka amazu. Aya mazu ejo hazaza niba ariyo tujya turajya ntawamenya, niba ariyo tuzarya ntawamenya. Ikibazo gikomeye cyane nyine, urabona iterambere ryaje ubu ngubu ubutaka bwo guhinga ntabwo
mazaga baye menje bari kuyubakira gusa ndabye guhinga bagikeneye ni kibazo gikomeye nawe urukubibona ikibazo nuko aho guhinga hari kugenda habura kubera iterambere ry'amazu tubona ahantu dutuye nk'ibyaro dutuyemo badusatiriye aba baturage baravuga ko inzego z'ubuyobozi ziramutse zidakoze inyigi hamye kuri iki kibazo ngo bishobora kugira ingaruka mu minsi iri imbere cyane cyane zijyanye n'igabanuka ry'ibiribwa byaterwa n'uko ubutaka bwahingoga kandi busanzwe burumbuka bwagiye bwubakwa nk'amazu ni ikibazo gikomeye ni inzara izakurikiraho ariko icyo gihe inzara yo ni twewe nka rubanda rugufi izageraho ni inzara nka rubanda rugufi icyo koze njyewe icyo mbona abakire cyane ko iterambere ari iryabo ndetse n'utwo dufite bakatugura twe tukagenda dusa n'abimuri ibirindiro bari kutwirukankana njyewe ku giti cyanjye mbona nk'igihugu gishobora kuzasigaramo abakire bafite amafaranga ibintu nje mbona ari ibingibi nibyo kukurira inzara kuko ntabwo tuzahinga hejuru y'amazu guverineri w'intara y'amajyaruguru gatabazi jean marie vianney mu kiganiro aherutse kugirana n'itangazamakuru yavuze ko iki kibazo cy'umujyi wa musanze ugenda bagukara no kugenda usatira ubutaka buhingwa kandi burumbuka ngo ari ikibazo kiriho ariko kigiye guhabwa umurongo harimo ko abashaka kubaka bajya bubaka bajya hejuru mu rwego rwo kuronereza ubutaka buhingwa naho ubundi ngo bitabaye ibyo byazateza ibibazo mu bihe biri imbere musanze irera turamutse turetse abantu ngo nibuba kuko bishakira umujyi wa musanze ushobora kuva aha ngaha ukaje ukabageza mu muri shingiro ushobora kuva aha ngaha ukageza muri gacaca yose ikaba irarangiye n'abari mu bikorwa by'ubwubatsi namwe banyamakuru munyamukora inkuru zo ku myubakire mudufashe gukangurira abaturage kubaka mu midugudu kubaka bajya hejuru kubaka barengera ubutaka kuko ejo neza ubundi dushobora kuzajya gutya tugasanga dufite amazu meza hirya no hino ariko tudafite aho guhinga icyo gihe abana bacu bazadukomokaho bazagira ikibazo cy'ibibatunga niyo mpamvu dusaba ko abantu bubaka bazamuka hejuru noneho ahari hasigaye amazu ashaje magufi yayo hasi agasemwa akajyaho amazu mashaka nubwo abo baturage bavuga ko bishimira iterambere mu myubakire ijyanye no kwagura umujyi wa Musanze ariko kandi ngo ababishinzwe bakagombye gushyiraho igenamigambi rihamye ry'iterambere mu myubakire ariko ritabangamye ubutaka buhingwa kandi burumbuka busanzwe bubyazwa umusaruro utunze abaturage bo hirya no hino mu gihugu Gasto Nirembere BTN TV mu rwunge rw'amashuri Nyandungu Great Lakes School Complex ishuri rijyanye n'ibihe mu ishusho y'uburezi nyabwo babyeyi aha niho wari warifuje ko umwana wawe arererwa muri uru rwunge hari ishuri ry'inshuke materinere rifasha abana gushyira mu nzozi ibyifuzo by'ababyeyi ku hazaza heza h'abana babo bigishwa ubumenyi butandukanye kidagadura bagasabana na bagenzi babo aba bana kandi basoza amashuri yabo basobanukiwe kandi bavuga neza ururimi rw'ikinyarwanda icyongereza ndetse n'igifaransa abana baziga mu mashuri abanza bazigira mu nyubako nshya zijyanye n'icyerekezo u Rwanda rwahisemo isuku igaragarira buri wese mu kigo mu byumba by'amashuri mu bwiherero bwabo bw'abakobwa cyangwa bw'abahungu kandi byose byujuje ubuziranenge Umunyeshuri wa Nyandungu Great Lakes School Complex ategurirwa ifunguro rya mu gitondo na nyuma ya saa sita kandi ryujuje intungamubiri akeneye muri uru rwunge rw'amashuri twatandukanye burundu no kwandikisha ingwa ku rubaho kuko dukoresha uburyo bugezweho bwo kwandikisha marker Nyandungu Great Lakes School Complex ifite isomero rifasha abanyeshuri gukora ubushakashatsi mu byo biga no gukunda gusoma Ikigo kandi gifite computer lab aho buri munyeshuri yisanzura kuri mudasobwa ye bikamufasha kwagura ubumenyi akarangiza amasomo ye yemye amasomo yashojwe Nyandungu Great Lakes School Complex yateganyije imodoka zitwara abana zibazana ku ishuri ndetse zikanabatahana Nyandungu Great Lakes School Complex Discipline hard work and knowledge. Mubyeyi Andikisha umwana wawe imyanya igihari yaba mu mashuri y'inshuke ndetse n'abanza Nyandungu Great Lakes School Complex riherere i Nyandungu ahazwi nko kwa Haji hafi yo kuri 15
muri gihembe cy'ihinga kugira ngo twongere umusaruro. Ni muri urwo rwego company ya Barton Rwanda Limited yabazanye inyongera musaruro z'ubwoko bwose, harimo nk'amafumbire aterwa mu babi nka Woodsoma Chromix ifite na stika ivangwa n'imiti kugira ngo imvura cyangwa izuba ryinshi ntiriyivaneho. Profit standard na muri tike musanzwe mumenyereye umuti urwanya indwara z'uduhumyo mu birayi n'inyanya witwa Barcolat, imiti y'udusimba na nkongwa na Rufusprumetine na Boketi. Tugufitiye kandi amapopo yifashishwa mu gutera imiti mu myaka yujuje ubuziranenge kuko aturuka mu bihugu by'i Burayi. Wifuza iyi miti cyangwa se kuyicuruza, waduhamagara kuri telefone ngendanwa 0788 30 74 83, cyangwa ukaba watugana ku cyicaro cya Barton Rwanda Limited giherereye Kagugu kuri sitasiyo ya Mereze. Barton Rwanda Limited, igisubizo cy'umuhinzi nyawe. Korere neza utere imbuto z'indobanure uzitere ku murongo ufumbeze ifu. Amasafuriya yapfumukira ku munsi umwe akayo kashobotse. Uruganda Giant Utensils rwabazaniye amasafuriya akoze muri aluminium y'umwimerere adafatwa n'umugese. Tugufitiye amasafuriya meza ari mu ngano zose kuva kuri litiro imwe kugeza kuri litiro 17. Aya masafuriya kandi ari mu bwoko butandukanye, harimo nka Kia Pot, Giant Pot ndetse na Boxic Pot. Itegereze neza hatagira ukubesha, kuko amasafuriya yacu hariho ikirango cyiza cy'agasafuriya gatoya kari mu ibara ry'umukara. Abifuza kugura detail no kurangura aya masafuriya meza, mwadusanga mu mujyi munsi y'isoko ahateganye na La Galette umanuka downtown, cyangwa se mukadusanga ku ruganda aho dukorera I Masaka kwihara kuri paruwasi ya Masaka, cyangwa mukaduhamagara kuri 0786 55 95 25, cyangwa se kuri 0783 23 83 239. Waba uteka ku mbabura cyangwa kuri gaze, amasafuriya Giant Utensils niyo gisubizo ukeneye. Amakuru avugwa hanze y'igihugu cy'u Rwanda, ubuyobozi bwo muri igihugu cya Uganda bukaba bwategetse ko batanga serivisi za internet bafunga imbuga nkoranyambaga zose ndetse n'amaapplikasiyo yo korizanyaho ubutumwa, nk'uko bivugwa n'ibiro ntaramakuru Reuters. Zimwe mu banyamakuru ba BBC Kampala avuga ko nyuma yo kubura uko agera ku mbuga nkoranyambaga ubu ngo ari kuzigera akoresheje internet ihariye ya VPN. Ikigo cya MTN Uganda cyasubije kuri Twitter bamwe mu bafatanyabuguzi bacyo gisaba imbabazi ko kuba batari kugera ku mbuga nkoranyambaga kivuga ko hari ku mpamvu zirenze ubushobozi bwabo. Leta zivuga ko yabonye ibaruwa y'ikigo cya leta kigenzura itumanaho isaba kampani zitanga izo serivisi gufunga imiyoboro yose y'imbuga nkoranyambaga kugeza bahawe andi mabwiriza. Amatora ya perezida wa Uganda ateganyijwe ku wa kane w'icyumweru, aho abakandida 10 bahatanira uwo mwanya. Muri Uganda abantu batandukanye bakomeje kwinubira ko batari kubasha gukoresha neza Facebook, WhatsApp ndetse n'izindi mbuga nkoranyambaga. Leta zivuga ko umuvugizi wa komisiyo ishinzwe itumanaho muri Uganda n'umuvugizi wa leta batigeze bitaba telefone ngo bagire icyo batangaza kuri iyo baruwa, mu gihe minisitiri w'umutekano Judith Nabakoa we yavuze ko adashoboye kugira icyo abivugaho. Kuri ubu ku wa mbere ku munsi w'ejo bwo Facebook ikaba yarafunze konti zimwe z'abantu ivuga ko bafite aho bahuriye na leta bakoresha konti zitarizo cyangwa se zisa n'izisubiyemo mu kugira ngo bagire ibyo batangaza ku matora hagiye kuba ku munsi w'ejo bundi. Mu gihugu cy'Ubufaransa hatangiye iperereza kwiburirwa irengero ry'umunyeshuri w'umukobwa witwa Dairiso. Uyu mwana w'umukobwa w'umunyasenegali w'imyaka 20 kuva tariki enye Mutarama
uyu mwaka ngo ntawurongera kumuca iryera. Uyu mwana w'umukobwa rusanzwe azwiho ubuhanga n'ubwitonzi, ibura rye ryatangiye gutera inkeke abatari bake, aho ngo abenshi bamuheruka mbere y'ibiruhuko bya Noheli, nk'uko byatangajwe na Arisa, umwe mu bagize ihuriro ry'abanyeshuri bakomoka mu gihugu cya Senegal mu gihugu cy'Ubufaransa. Tariki 7 Mutarama ngo nibwo ibura rye ryatangajwe n'uhagarariye igihugu cya Senegal mu Faransa, ndetse ngo leta y'Ubufaransa ikaba yijeje ubufatanye mu gushaka uyu mwana w'umukobwa wo buri wirengera. Amafoto yo gushakisha uyu mwana w'umukobwa akaba yamaze gushyirwa hirya no hino ngo habe ababyeyi be, inshuti z'abarimu be, ndetse n'abandi ngo nta n'umwe uzirengero ry'uyu mwana. Uyu mwana w'umukobwa afatwa nk'umwe abanyeshuri b'abahanga iki gihugu cya Senegal gifite, aho ngo aherutse no gushyira hanze igitabo cyiswe Le Visage d'un Ange cyasohotse umwaka ushize 2020. Ibiro bishinzwe iperereza muri Amerika FBI byatangaje ko hari imyigaragambyo ikomeye cyane iri gutegurwa n'ashyikiye Perezida Donald Trump cy'igihe izakorwa hagati ya tariki 17 na 20 uku kwezi, igamije kwamagana irahira rya Joe Biden itegerejwe mu minsi 8 iri imbere ni tariki 20. FBI yatangaje ko hari amakuru ifite agaragaza ko hari amatsinda abantu ari gutegura imyigaragambyo muri leta 50 ndetse no ku ngoro ishinga amategeko hiri Washington DC. Aya makuru akaba yamenyekanye mu gihe hari kwitegurwa irahira rya Joe Biden n'umwungirije Kamala Harris tariki 20 Mutarama, nyuma yo guhabwa urukingo rwa kabiri rwa COVID-19. Biden yavuze ko adatewe ubwoba n'ibikorwa byo bategura imyigaragambyo, ndetse ko igikorwa kirahira kizakomeza uko byari biteganyijwe. Ku ruhande rw'abashinzwe umutekano bavuze ko bagiye gukaza ingamba z'umutekano ku buryo nta myigaragambyo nk'iyabaye mu minsi ishize izongera kuba mu gihe kirahira. Hari abapolisi 10,000 bamaze gutegurwa kuzarinda umutekano ku ngoro ishinga amategeko mu gihe kirahira rya Joe Biden, ndetse hari n'abandi 5,000 bashobora kuzifashishwa mu gihe bibaye ngombwa. Donald Trump we amaze gutangaza ko atazitabira umuhango w'irahira, aho byerukaga mu myaka 150 ishize ko perezida uri ku butegetsi atitabira umuhango wo kurahira kwa mugenzi. Usibye Trump, abandi baperezida bacyo igihe barimo Barack Obama, George Bush ndetse na Bill Clinton bamaze gutangaza ko bazitabira bo uyu muhango w'irahira cya Joe Biden. Kamwe mu gasanduku kabonetse k'umukara ka Boeing iheruka gusandara mu gihugu cya Indonesia kaba kabonetse, aka kakaba kagomba gufasha abashakashatsi impamvu kumenya impamvu y'impanuka yabaye kwa gatandatu ushize i Jakarta, ubwo indege yari ihagurutse. Indege ikaba yari itwaye abagenzi 32, Boeing 737, 500 ya Sriwijaya yari itwaye abagenzi 32, yaburiye irengero ubwo yari igiye mu mujyi wa Pontianak mu burengerazuba bw'intara ya Kalimantan mu gihugu cya Indonesia. Bivugwa ko yabuze mu ikoranabuhanga rigenzura indege nyuma y'iminota 4 gusa ihagurutse. Abatabazi bakaba bavuga ko hasigaye kandi gasanduku k'umukara kamwe kataraboneka kabitse ibiganiro bari batwaye indege bagiranaga magingo aya impamvu y'impanuka ikaba yikomeje kuburujije mu mwaka 2018. Indege ya Boeing ariko yo mu bwoko bwa Max 737 ya sosiyete ya Lion Air nayo yarahanutse hashize iminota 12 ivuye mu murwa mukuru Jakarta mu gihugu cya Indonesia, yahitana ubuzima bw'abantu 189 bose bari bayirimo. Naho mu makuru y'imikino, kuri wa kabiri minisitiri wa siporo Lore Mimoza Munyangaje aherekejwe na PSG Mamaboko Didier ndetse na Mutabazi Richard Meya wa Bugesera basuye ikipe y'igihugu Amavubi iri kwitegura kwerekeza muri Cameroon mu gihugu mu gikombe cya Afrika cy'abakina imbere mu gihugu CHAN. Umutoza Mashami na Captain Jacques bakaba basezeranyije nyakubahwa minisitiri kwitwara neza muri irushanwa rizabera muri Cameroon. Minisitiri yabwiye abakinnyi ko abanyarwanda bategereje intsinzi kandi ko bafitiye icyizere. Ati igihugu cyakoze byinshi kugira ngo ibi bihe bitoroshye imyiteguro igende neza, icyo tubijeje ni uko umusaruro mwiza muzagiraho uzahabwa agaciro. Mugiye mu butumwa bw'abanyarwanda, ubutumwa bw'u Rwanda, mugiye kwanda amahanga muzahura, mugiye muri abaranga b'u Rwanda, mugende mwimana u Rwanda, mukotane muduhe intsinzi, muduheshe muheshe u Rwanda ishema. U Rwanda ruri rukaba ruri mu itsinda rimwe n'igihugu cya Maroc ndetse na Togo n'igihugu cya Uganda. Umukino w'u Rwanda wa mbere ukazayihuza n'igihugu cya Uganda ni ku munsi wo kuwa mbere tariki 18, aho u Rwanda ruzakina Uganda ku isaha y'i 3 z'umugoroba, naho umukino wa kabiri u Rwanda rukazaba ruzakina na Maroc ku munsi wo kuwa gatanu tariki 22 ku isaha y'i 12, naho u Rwanda rukazasoza umukino warwo rukina na Togo ku isaha y'i 3, hazaba ari ku wa kabiri tariki 23 uyu mwaka. Mutarama twifurize igihugu cy'u Rwanda n'Amavubi kuzazana intsinzi haba mu mikino igiyemo.
Aha naho dusoje amakuru yacu ko mubwira ko mu kanya ku isi ya 3 nabwo harandi makuru ku buryo burambuye baza ko muri kumwe na Iradukunda Liliane tuzongere ku munsi wejo n'ubundi biganiro byacu by'amakuru agiye atandukanye nshimire ne twe kumwe kuri technique ndetse n'abagenzi banjye bafashije nitwa Kariya Kayura ibiganiro bya BTV byo birakomeza.